Twahita injangu urabibonye rero ko byari bikomeye cyane. Twe twabanje gupremiering indirimbo mbere y'ibintu byose. Ariko abasore bahageze bari mu nzu nakubwiye ngo dufite special night ndatangira hano ibiryo bwanje. Aratwibwira mu buryo bwa gihanzi nago tujye muri bya bininga mazina. Karagino tu nifuje igipfunsi rebesha hirya no bona ubutunzi mwishishe wino ngiye ndumwe rukumbi nkore cyugino nurebize mfubye. Rebesha amaso ne ubudukunde rebesha hirya no bona ubudukumbi. Karagika bidutera ivumbi ni benshi gibikaraze mwana nakunze nje nkwibarize. Kandi nyanunsaraze nunanga kugera yuzambarize kanu kuri love ni fupi va kuma show love ni movie love ni story ngapenda na suzi pindaniriza kwa rumuchuzi glory yo. Majesty yo yeah. Bo fiasho na ritani gangsta ni kundi tubikoze for rap game na byubu game ofemo ni kukarwa kishimyaho twahisemo kurapa kurengagiza bya bishego bikurura kafuniti baziryo bufaku pafu pafu mundiri na baba jene kwisari ni gutse bwa buzima ko mu bihe byahise ngo nabaga niceye muri ghetto ndi kwisari nkwe parandiro dinga simbukira kuchapa yo ni GSP yeah ikimbwa yanze na manitsa wireba koro umuziki nitaye kuri mukeba gigifiti note ubu nicyo ndeba wabirirwa mwivuze ivuze na mateshwa ikitari cyawe wa mugambi kivamo nakati yege tubu nirinzu tuvumo sinate ubwoba nibyo batuvugaho nakoze staff zanjye kira cyane imbere uhoraho ihene mbi nawe yizirika witsiziri ni nayo mpamvu benshi babita bakafiri na babiloni bana no mutatiri muri umuntu umugisha we bagenda na mbiri mbiri isomo ry'uyu munsi icishe bugufi uba imana umenye gutigita nini yo men turi kukarwa akabyuta kazi niga bavunira mu mavi kira ngo wabyumvise bavunira mu mavi bishatse kuvuga iki itazi nyine ikibugo uri gukinira mvumo uvunitse kuvuga ngo serayi kugira gute ariko birumvikana no kuvuga ngo itaza karimo akazi uri mu gukora akenshi birangira nyine bakugurimo ko nabuze ibyo urimo yani ngo kutamenya ibyo urimo kandi birimo kabisa mumeze neza ariko nta kibazo fresh karibu mu gushyira ngo wenda GSB niwe mushyashya niwe navuga kaje hano bwa mbere ariko mwige mu musanzwe muza nawe turakwakira brother asante sa bimwe mu bintu bigiye gutuma mbabazaho igitekerezo cyazije gute kugira ngo mwazana karwa ndetse mugiye nawe mukora remix muhamagara abantu batandukanye akarwa yari yaje nyine ari igitekerezo mbere nari nagize nyine kwa kugira inspiration bisanzwe nyine bita nandika staff yitwa Karwa noneho nyuma aba n'ubundi basanzwe ari aba rapmate ari abahomi banjye n'ubundi twari turi ahantu turi guciringa inzi ukuntu twagizanye igitekerezo bavuga ko buri muntu ko tubona afite abantu bamukurikira tugasanga hari n'abo duhuriraho ubona banabyifuza ko hari ibintu twaba dukorana bazajya babibonera mu mafoto gusa kandi turi aba artist turavuga ngo yareka ibi bintu noneho ducenjingemo ukuntu tujya dufata buri boro y'umuti yabikoze imeze fresh duhite tuyikora ubwo bahise bazana igitekerezo bavuga ati nk'ubu nk'akarwa tugahita tugaheraho tugahita tugakora nyine twari kwa Praxilea igitekerezo gihita kiza nta bintu byo gutinda mpita mukorera aho ngaho yacu kabisa ihura ryanyu watubwiye ko musanzwe n'ubundi muri aba rapmate ariko se umuntu bita Neg G the General utanabonetse uno munsi mwahuye mute noneho Neg G the General tuyikora nicyo gihe n'ubundi yaravuye ku ishuri noneho tubona niwe muntu w'umubatoze mu basaza aho uri gukora nawe cyane ubona ko ashaka noneho kongera kwiyintegra tubonye ashaka kwiyintegra turavuga ko uyu musaza ni fresh ntandi mpamvu adusanga noneho muri story dusanze muri story igitekerezo twari dufite n'ubundi twagitangiye atavuga ati ahubwo why not tutahita se nta kibazo guhita nkorana namwe uri umusaza rero vino karwa kari rero noneho wa mugani kari na urumva bita bihura ni nawe wahize recording amo mbere kandi igitekerezo si gitanga indirimbo hari ya mbere ya GSP hanyuma is a remix Yeah.
ukuntu ameze arabangutse byatari ujya gutekereza ikintu nko ku munota kabiri wo wa mbere yagiye tekereza ari ibitekerezo nyine nabo ari kuvuga ko twi ibitekerezo ibitekerezo byo biza fast fast turavuga nubundi kuba ariyo lasting ari yerutse gusohoka twe tumaze iminsi tudasohoye ndirimbo turavuga reka dutangire kuyawe ni no kuribwa n'abantu benshi muri iminsi twese tubikora tu ubwo next time tuzongera dukore ya 44 tugire remix yanjye tugire remix indi tugire remix gutyo gutyo ukore n'izanyu n'ibindi tunakore n'izindi nimwe mu bintu wenda ngende ibwibarize harimo kuba igitekerezo cyo mwarakigeze kandi muranihuta ariko bimwe mu bintu bitangaje ese indirimbo yanyu yatwegiye kingana gute kugira ngo igihanze gira ngo nigeze kujya mbona bamwe muri mwe nyine mushyaringa ama posters bigaragara ko igikorwa kigiye kuza batwegiye kingana gute video na audio byose ubusubwo GSP actually audio ntago twagiye kirekire ahubwo video twagiye kirekire kubera hari umuntu wari wumvise song gutya mu friend wacu aravuga hari ahantu mfite location nziza cyane tujya kuri iyo location birangira location tutayikunze birangira n'imvura iguye birangira nabo bahungu banyoye n'utuntu n'iki birangira nyine byanze birangira bifendinze na mpita mbiye GSP ndamubwira mwanuzi n'ibindi ndabona tutabirimo fresh ahubwo tuzasohora audio nyine gusa none impamvu nandi kukubwira impamvu GSP bangutse byatari aravuga ntari basohora asohora audio tu asohora audio turesharinga ariko wowe kubera yari idei iwe ya video relics bimwanga mu nda tu umunsi we gutyo nkwamye amatama ngamba basaza muze dushooting bakuye tatu za tele shooting ngo kuvuga isong ya dutwaye 2 weeks maybe yeah byumwe bibiri niyo wenda hari set ya mbere mwari mwagiyeho bivuga ngo ya fail inze nayo mwashize icyo gihe na fail eh nacyo cyagiyemo muri 2 weeks yeah ariko nange ndaza kuboza GSP na hoze nde biri andirimbo ya mbere yawe views ziriho ntakubera ko wenda yari single ndi wenyine zitandukanye n'ubu ngubu views zimaze kugira 1k something like that nuko nguko uri kumva feelings zimeze gute uri kumva kwikorana cyangwa wajya gukora urukorana n'abantu uri kumva nyine feelings kuko bimeze no kuvuga ngo ubundi uko byagenda kose niyo fera fops nayo mpamvu twebwe ubundi muri hip hop iyo ni na culture bikunda kubaho nuko byari bimaze igihe bitagikunda kubaho ariko ubundi culture ya hip hop habamo ubumwe tu n'ubundi uvango rero n'ubusanzwe urumva nayishyizeho ari nabwo nsa n'uri gufungura iyo account ya YouTube izo yagize nazo ubwazo zigaragaza ko nabwo hari abantu bafite ukuntu bari bayifashe n'iyi rero kubera ko turi kudevelop ibintu igomba kuzamuka gende bisonye ku kintu kigomba kugaragaza iterambere ariko bigomba kugenda nyine tugomba gukora ibintu bikagenda bizamuka ahoriye yo gusubira hasi GSP wenda tuvuyeho gato ya 44 wowe uherutse nushe ku Premier League ndirimba ariko si kugeza ubu umuziki wawe uhagaze gute na Majesty ibyo bintu bitubwire GSP we yabatanze kuko limits imwe ariko simwe bw'ibyanyu ku giti cyane nyagaze gute ya umuziki turakomeje navanye no ko Mio G ariko nyine igihe kugira ngo bakomeze bayibone kandi bayumve igihe yumvishe ikintu cyane ugikora na fresh ya rero buri icyo gihe ubu ngubu ndi gutegura indi ndi nakoranye n'umukobwa urabizi igenda nyine yubabe nakora rero umukobwa bita Drish indirimbo nziza bita Umeni Data ariko iraza 2 weeks cya gihe cyo gufata indirimbo ukayiha umwanya ukazana n'indi kugira ngo abantu bakomeze baryohere bitunga Umeni Data izaza nyine ibyo ni Majesty wabona agiye kuzaguma muri Cypher Cypher cyane cyiza cyane hano nayibonaga hose rwa wow no kuvuga ngiye ukuntu meze ngiye ndi hip hop cyane mu bintu byose nkora impamvu ari kuvuga ibintu by'amasayifa nkunda gure hamwe n'abahungu tu nkunda flow z'abantu benshi zitandukanye tu ni ukuvuga hari abantu dufitanye proje dukora z'amasayifa gutyo Cypher 1 Cypher 2 Motomatic Cypher 3 amasayifa menshi cyane urumva ni ukuvuga last time naherukaga hano narindi gu premiering indirimbo yanjye twisi yanjye nyuma yaho nza gusohora ghetto nanjye ubu ngubu hari indirimbo turi gupanga gushutinga muri iyi minsi ntabwo ni ngombwa ngo ngivuge itarasohoka tu nanjye nibyo ndimo ndacyari muri movement ndacyakunze game yeah man you already know kabisa challenge reka tugende kuri bya bintu biba challenging mu kumva sometime umuziki wawe ureka ndahera kwa generous niyo challenge ya danje kabisa ubu guti my brother hano kabisa music night ngiye kuba mbiretse
bigenze bitese cyane jura nazo kuvuga zambogamiza kupitana nazo buri munsi ahubwo bwo gutishimana eh nago dushaka ifaranga once biraza cyane cyambere ngiye nkora ngavuga ati cyakoze ibintu wabivamo ewa ngavuga ibintu ngiye kwirukana video n'amafaranga menshi muri iki gihe ntabwo turi gukora indi video z'ibihumbi ijana magana abiri ni ibintu biri kudutwara ikofi kugira ngo bikomeze bifate irindi soko iyo bigeze rero muri financiability walayi muravuga ngiye muri rari ngiye kwirukana ariko kubera imana ewa ntari gihe bicamo mukabikora da turabikora kandi still hustling true nta muntu uraga tukira kuri wowe nta muntu w'umufana urakubwira ati ewana ufite indirimbo zingahe ngewe video ni yanjye kabisa ntabwo ari imwe ntabwo ari ebyiri kuko mfite indirimbo nyinshi ariko abafana banjye turakundana ntabwo babura nyine abantu bavuga bati iyo ndirimbo turayikunda kuba bagiye babikora no bakayishyura yeah of course ukajya muri studio audio mukayikora mukajya no muri our video production mugakora video ya barahari ntibajya babura kandi niyo tayishyura yose hari igihe nyine support tuna visible na mugira na muntu uri yaza na bipinda rijya ryuzura kwa wapi ukuvuga ngo bijya bibaho cyane tujye tugira abafana beza bafite mu mutima wo gufasha imana Rory Majest njyewe nka cyo cyo wari uvuze njyewe ukuntu njye mfata hip hop urumva hip hop ni umugore wanjye tu urumva njyewe hip hop nyifata nk'umugore wanjye hari ukuntu ufite umugore wawe ugasanga umugore wawe akunzwe n'abantu benshi cyane urumva noneho hip hop ngiye ukuntu nyifata ni umugore wanjye ndamukunda bya tari urumva ariko noneho ikibazo umugore wanjye ntabwo mujyana ahantu nkeneye kunda ashaka kujya umugore wanjye rimwe arambye akambye Glory dukeneye kujya muri beat urumva ugasanga mani nkwamye town ndakwamye urumva kumva umugore arambye Glory nsohoka urumva nyine birambabaza bya tari kubera umugore wanjye ndamukunda cyane birambabaza iyo ntari kumuhereza ibintu ashaka tu ariko umugore wanjye urabona mbirimo ni ukuri ko iyo mana ndagukunda hip hop nkunda duhura bwa mbere nagusomye nk'inshuro nka 500 ukuri ko iyo mana urabizi ndagukunda bya tari ndore ntahangane ibyo ndi murumva umwana kabisa ko iyo mana ihangane turabijyamo ni ukuri hip hop yanjye we I love you hip hop. Umutomo kama bishizeho reka rero tubaze GSP ni ryari wigeze uvuga uti uyu muziki ndawuretse karabaye ebana biranze rwose byari byagenze gute. Iyi game tubamo rero sometime ibamo abacantege tu banyinemo abacantege umwe ushobora gupanga n'umuntu deal bashyizemo n'uburaro ukuntu ugashiduka umunsi mwapanze urabona hari ukuntu umuntu apanga bije akavuga ati ibintu bizagenda gutya gutya birangira hari ukuntu rero upanga gahunda waramaze kuyishyira ku murongo wowe hari n'ibintu wafashe baramaze gufata amafaranga yabyo atagomba gusubira inyuma bo babara uwo munsi umuntu yagukoshona ugasanga wenda nka producer cyangwa umudirector aragukoshona ibyo bintu biraryane byatari ariko kubera ko umugani wa Glory binavuze nyine nibyo nko kuba waramaze gusezerana n'ikintu birababaza mani sometimes ariko nyine kubera uru igihango dufitanye na hip hop avuga uti byanze bikunze gusa wenda naho bigeze ntabwo bimeze nka back in days uwa mugane dufite aba fighters bakunda hip hop ubundi hip hop iyo ntabwo igira banza akagendana tu iyo igira abakunzi bayo baba bayikunda ku mutima niyo mpamvu rero ni nabo batuma tugumamo nibo batuma tuba duhari kabisa kabisa murabona hip hop yacu uyu munsi yo mu Rwanda irimo nyine iragenda ifata indi ntera ariko se mwebwe hari ikintu mubona nibura bari abantu b'abahanzi ba kera mubona batakoze basimuka mwebwe mugiye none kubarusha kugira n'abanyarwanda bakomeze bakunda iyo hip hop nyarwanda hari indirimbo twakoze na Tags Nation n'itsinda ryanjye itsinda ribarizwamo Ronnie Critical na Mirabel de Warren ngo we are three boys urumva yitwaga batatu ku butaka ariko twaravugaga ngo sinje gusenya ibyagezweho ahubwo nje kubakira ku byagezweho urumva ibintu twavugaga ntabwo twaje gusenya ibyagezweho bakoze ibyo basabwaga byatari batanze n'umuziki mwiza ya umuziki wari uhari nta kintu tuje gukora nyine kiri de special ariko turusha nyine gukomereza ku byo bagezeho kuri fongo ufashe gake urumva Blaze na Jacobin ubundi hip hop imeze nk'inzu ni inzu itajya yuzura urumva tuzarinda tuva hano ku isi yonzi itaruzura ni ukuvuga buri muntu wese ufite uruhare ifiteho
nukufuga haraba niga waje wa mahoni bono na wa reda maana wa utipi soja wa ni wahira kuri fondasi rumba mbubaka fondasi yo haza wandi waza tough gangs haza wande wa shira uichi rumba na hatu kwenye tulachati kushura matafari rumba yona wa furifana wa JSP mizenga wenzo yuzi ya fresh ujahatara liko tulikusiga wa maranji rumba wenda na wandi wazaza ngo wa shire wa madirisha fresh rumba nizitaja yuzu la maana nagujia yuzu nukufuga kwese tuwa tulikuishira wichino tulikuishira wichino anu mpeta kakanyo yuko rebatifu utaraja muristo ufiti mirongo ya danje utara kura video nimge peti nao uzazu shire witafari pja rongo njewe nkanje kugite cyanze ari kintu nkunda kubwira abantu iyi muzika kwayisanzeho tuzanayisiga izahoraho sibyo niba muranabize neza muri iki kibuga hari abaje bakoze amabara ari kubu ngubu wabaza ngo muri he sibyo hari nabaje utakekaga ko baza ubu bashayininga nguvuga ngo rero ntihakagira umuntu kanga umupeti bamubwire nuvuga ngo ni ishyamba rikenera pepiniere kuki igihugu kiba cyarabipanze buryo leta igapanga ko hagomba kuba hari pepiniere kuvuga ngo abo abato bubu nibo bakuru bahazaza ibyo rero byo guca umuntu intege uyu munsi uraza natwe twagiye duhura nabo bari muri iyi gemo batayikunda kuko uramutse uyikunda ntabwo wabona umupeti uzabikora fresh ngo akubabaze yakabaye agushimisha ariko kubera ukuntu hari abazamo muri iyi gemo atari urukundo rwayo ari kuvuga nyisaruhemo nzitira bagiye kuza ndebe ko na nono ubundi niba ukunda hip hop ukunda n'abayikora bose umuntu ubonye azabikora fresh wamushyigikira ukamwereka n'inzira kuko ntabwo azaza mu mwanya wawe njyewe ibyo mfite kuvuga ntabwo ari byo undi mupeti uri mu rugo uri gupanga kuza studio ntabwo ari byo azavuga hip hop ni reverse ahubwo icyo nababwira buri mupeti ashyiramo kime amenye icyo ashaka niba ari kwandika ibintu yandika ibintu biri strong bifite icyo bimariye sosiyete muri hip hop ho ntabwo waza ubeshya ngo ya hip hop uzane ikintu gifite content ubundi akazi tugakore nta muntu kamara n'ubu ngubu ngiye bakuru banjye I respect them ariko nta muntu n'umwe muri bo wankanga kuri iki kibazo wari ubajije JSP iyo nagira message mpereza umupeti wose uri hano uri kutureba hano kuri TV it's like ibintu byose bitangira ari dream you get it njyewe aka kanya njyewe nkiga muri primaire umuntu wese umupeti wose uranabyumva mfite 600 songs nanditse ntarakora rekodi n'imwe tu you get it ni ukuvuga peti I used to dream on being on TV like this nigeze kudreaminga gukora video nigeze kudreaminga gukora iki nahuye n'abantu benshi baciye intege ariko right now I'm living my dream you get it ni ukuvuga everything is possible umuntu nakubwira no remember no ntago ari no ahubwo ni nkaho ari yes to everything is possible as long as you believe in yourself yeah ikintu nabwira rero umupeti buriya bajya bamenya n'ikinyarwanda cyane kuba bagomba kuba n'abanyarwanda buriya ijambo inkotanyi ni ijambo rya danje biva ku nshinga numva nibeshya ari gukotanyi bavuga ngo rero ntabwo umuntu nyine hanini igihe atagufashe sample usohoye mwereka ubushake mwereka ko wabigizemo nyine washyizemo umurava mu byo uri gukora n'ubushake yuko nyine agufasha witegereza ngo azongera guhamagara kubwira ngo ndashaka kugufasha kotana ushyiramo imbaraga byose bizaza ni kuko abandi batangiye abantu bakunda umuntu ukora abantu bakunda umuntu ukora rwose nubwo waba umeze kandi n'ubundi abaguciye kime at the end of the day ni bo baguhamagara ariko njyewe niba utaramfashije bitaracamo don't call me when I'm on man don't call bijye birangira itabyumva niba naraguhamagaye ndamupeta nakubwira wabinkoreye ntuzamamagare njyewe nageze kuri tabu nzakubwira si ubyibuka uragenda rwose reka mbashimire ikintu kimwe gihari ni uko mbere y'uko wenda tureba n'akarwa abasore kugira tunabaherekeza ariko turi kumwe na ahupa ngani ahupa.net ni ibintu ushobora gukora hari amasanitayiza mugira nashyira muzajye kuri ahupa.net
kujyana aho pibirimo neza aho pa birimo neza bashira hano kuri podcast ngo cyase no bibe narebya uri sawa cyane turahubwo hano zirahari eh okay uko twakwa nimero 1 reka twanze turebe advert kwanza ya hupa di .net turebe na karwa remix ako dushimira na bantu cyakobina masaha natwari maratwirukanza cyane abantu bose twabanye guhera isaha ya cyitangira kugeza no ubu bakurikiye batigeze bahindura Yeah. Thanks, man. All right, so I'm going to go to GSP Kilo Zakaza, General's 44. Let's say, Glory Majesty. You already know. Yeah. Yeah.